Ok, aracyari King Maris ukibasobanurira indirimbo yiswe "If I Let You Go". Iyo umunsi warangiye, igihe nacyo kiba cyagiye, simba nabasha no kukwikura mu bwonko. Nta n'umwe ubizi ko naguhishe mu bwonko bwanjye. Nkomeje gushakisha ariko simbona intege ngaragaza zo kugira ngo umenye ko nigeze njya mu rukundo kuva na mbere. Nanone ndimo gutekereza uburyo bworoshye bwo kubivamo. Gusa nanone nindamuka nkuretse ukagenda, sinzigera amenya ko ubuzima bwanjye bwigeze bukugira ngo unyegere. Ese nzongera kubona ko uzagaruka basi ukansekera? Ni gute nabimenya ndamutse nkuretse ukagenda? If I let you go. Nyuma y'ijoro numvishe nibwira ngo kuki nareka ibi byiyumviro ngo bibe byagenda? Nta n'umwe umeze nkawe wavugana n'umutima wanjye. Biteye isoni kuba twaratandukanyijwe n'isi. Biteye isoni kuba nakubwira ko ntewe ishema no kuba nakureka. Gusa vuba cyane ndaza guhitamo, hanyuma nkongera nkatekereza uburyo ngiye kubisohokamo bworoshye. Yeah, if I let you go. Yeah, nindamuka nkuretse ukagenda, sinzigera amenya ko ubuzima bwanjye bwigeze bugira umuntu nkawe iruhande rwanyegeye. Ese ubundi nzongera kubona ugaruka ukansekera? Ibyo nzabimenya nte nindamuka nkuretse, yeah, ukagenda? King Maris, ninkureka ukagenda, bébé. If I let you go, ni King Maris uturuka muri Kebel. Nanone ndi gutekereza inzira yoroshye yo kuba nava mu rukundo rwanjye nawe. Ariko se ninkureka ukagenda, ntabwo nzigera menya ko ubuzima bwanjye bwigeze bugira umuntu nkawe anyegeye iruhande rwanjye. Ese ubundi nzongera kubona uza ukansekera nk'uko wansekeraga? Ni gute ibyo ntazabimenya nindamuka nkuretse ukagenda? Ariko se ndamutse nkuretse ukagenda, sinzigera menya ko Ese nzongera kubona basi uza ukansekera? Ibyo nabimenya nte ndamutse nkuretse ukagenda? But if I let you go.